Nyirango ni kibazo nakubaza gatsizanye n'uburyo pose yaje ya performance bitewe n'ibintu byakubayeho ese ubona wishimira umusaruro imaze gutanga akanya cyangwa hari icyo byakubangamiye ndishimira umusaruro imaze gutanga kuko yakabaye iri no munsi ya hari yego kuko nayisohoye narayisohoye nyuma y'iminsi ibiri mbaribwo bamfunga so na yari indirimbo iri radio gupfuba yego ariko ndashimira imana ko itapfubye so icyo navuga abanyamakuru bose muri rusange showbiz yose muri rusange nyuma yo kumenya ukuri kwanjye yafayitinze kuri njye kugira ngo iriya ndirimbo yanjye bari bameze nk'abantu bari kuvuga ngo ni nka kwa kuntu umuntu asiga urugo ari we mugabo wari urimo abantu bakavuga ati uyu mwana we reka tumufashe aziga amashuri yarangize abeho neza atazagira ikibazo cy'uko yagize atazagira icyo cy'uko habuze papa we so rero navuga ko ni nacyo kintu abanyamakuru bakoze yego muri rusange baramfashije indirimbo bayikina kuri level ishoboka yose mu ma top 10 yose ndi hari yabazaga bambwira abantu bose bazaga kunsura ikintu cy'ambere kuko bari bazi uburyo nkundamo akazi kanje ikintu cy'ambere bambwiraga kugira ngo basi bumve kuko babonaga ko nihebye ariko ikintu cy'ambere bambwiraga nuko poza ahantu hose ari ya mbere mu ma top 10 yego rero ikintu cy'imbo habuzeho follow up yanjye habuzeho touch yanjye ariko kubijyanye nabo nasize hanze ibyo bagomba gukora barabikoze yego dakoresha umurongo wa telefone 079 uyu murongo ni mushyashya kuri MTN ariko mu by'ukuri nyine nari nubona umenye ko ari nshyashya ya try MTN Rwanda twaguye umurongo n'ubundi turacyari kumwe na MTN Rwanda mu kiganiro Sunday turi kumwe na Davis Dino na hangaha ikibazo cy'amatsiko biraza guhita n'ubundi twimuka ku ndirimbo nshyashya uje kuronshingira abanyarwanda indirimbo yakiwe neza cyane rwose yitwa itara ndashaka kugira ngo nkubanze akabazo k'amatsiko uriyo n'ubundi n'ugwenda twifuza kujya tubisozeho kuri kuruba gukurikira ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane Instagram hari ifoto wa postinze n'ubundi ubigenekereje mu kinyarwanda aravuze ngo nzagaruka nk'utarigeze agenda urumva ubigenekereje nk'umu kinyarwanda abantu benshi babaye confused ngira ngo icyo gihe n'ukurikira comment uraza gusanga hari abantu giye bavuga ngo come back urumva batekereza ko wagarutse ese wari uhawe chances zo gukoresha telefone uri hariya cyangwa na bari bari mu rugo bashinzwe imbuga nkoranyambaga zawe none unatubwire iriya caption nyine niba atari wayipostinze wari wayakiye gute kuyibona igiye aho kuri uratubwira kuri side mbiri niba ari wowe wayipostinze uratubwira uburyo wayipostinze binyuze mu buhe buryo niye feelings wari ufite muri ako kanya niba atari wowe ukibona isobanuye iki kuri wowe iriya caption ntago ari yanjye yego so niriya post ntago ari yanjye abona asize hanze nibo babitekereje iriya poste ya postinzwe na Bernard niwe wanditse ariya magambo yo muri bibiliya yashyizeho n'umurongo wo muri bibiliya bayosangaho icyo gihe yaje kundeba ndibuka aza kundeba nari nihebye cyane kuko ntago nari ndi hariya nzi ngo ni ibyumweru bitatu ngataha nari ndi hariya mvuga ngo maybe bishobora kuba imyaka 20 cyangwa nka bumweri so rero uba umeze nk'umuntu uri muri irijansi uba umeze nk'umurwayi uri hafi yo gupfa cyangwa gukira so nicyo kintu numvagamo hariya ntago nari ndi comfortable umuntu wese wansuraga numvaga akeneye kumbwira amagambo ampumuriza icyo gihe rero Bernard aza kunsura namusabye ko hagira ikintu apostinga kuri Instagram yanjye gitangwe ari buze gutekereza kiri buze guhumuriza abakunzi banjye so rero niwe wagiye arareba aratekereza Bernard burya ajya agira ikintu cyo gutekereza cyane no gukwitinga ikintu gifata abantu cyane ko iriya poste nayibwiwe n'abapolisi bavuga ngo twabonye ngo uvuga ngo mumenye ko nzaza
nk'umuntu utarigeze ugenda yes. Nayibwiye n'abantu bahariye mm. ntago nje nari nyiza ariko naramubwiye ati gere ikintu mbwirira abantu banje mm. gira ikintu postinga kuri Instagram yanjye mm. Hari ama video menshi ya pose mm. y'abakobwa beza cyane nigeze posting ariko numvishije ko iriya foto ari ikenewe cyane muri kiragihe mm. So, niwe muntu rero watekereje ntago namubwiye icyo agomba gupostinga nta nubwo mm. namubwiye amagambo agomba kuvuga namubwiye ati genda ugira ikintu mbwirira abantu banjye yes. So rero ahitamo ari amagambo n'iriya foto Kadex tutarajya kundiye tugira ngo dusoze ibintu ni DVST ni irihe somo ryo muri Bible cyangwa se ni icyo kigisho cyo muri Bible DVST ashaka gusangiza abanyarwanda ari gufasha no muri bya bihe wari urimo ushobora kuba warifashishije ni irihe somo ryo muri Bible nzinda tureta tumenye ntago navuga umurongo wabyo ntago mbizi cyane ndumanga muri ibyo mbizi rwose ariko imirongo myinshi yo muri Bibiliya nyize mu mutwe kurenza aho wayiskura ijambo numva ryanshimishije hariya ariko ryanshimishije ndenganuwe ni ijambo na Theo bose babireba waririmbye indirimbo wo mu gospel waririmbye indirimbo nyinshi z'Imana aravuze ngo Mordekayi yari yateguriwe igiti cyo kubambwaho Imana nayo yamuteguriye ifarasi yo kugendaho bamutambagiza mu murwa so igihe nanjye nari nkiri ku kagozi mvuga ngo ndabambwa nda icyaha kirabama imyaka 20 ni nko kubambwa no gupfa muri make ni nko gupfa so imyaka 20 ufite imyaka 28 imyaka 58 nako 48 cyangwa hakwiyongeraho n'indi 23 ntago ahongaho hafa 50 na iyo myaka kuyitekereza natekereza n'ahantu nari ngeze ari ryo namvuga itara ryanjye ni nko kumbamba yego so rero umunsi nari kubambirwaho nibwo abantu igihugu cyose cyampaye kuzuka kwa kabiri so nibwo narenganuwe mba umwere imbere y'abantu so igihe igiti cyo kubambwaho cyabaye ifarasi yo kugendaho abantu bishimira ko ndeko so uwo murongo rero nabumvishije cyane muri buriya buzima wari urimo ni iki kintu cyagukomereye muri aka kanya ushobora gusangiza abanyarwanda badukurikiye cyangwa n'ukumva ukiriyo aho abantu wavuye ikintu cya mbere cyangoye ni ukwaka uburenganzira ku bintu byose numva ntabwo numvaga ko nshobora kumara n'umunota umwe ntafite telefone ariko namaze ibyumweru bitatu nta telefone mfite kandi ari n'ikizira gikomeye cyane so rero harimo benshi twavuganaga harimo business nyinshi nasize hanze harimo relationship zikomeye nasize hanze izo zose zari zikeneye kumbona buri munsi so izo call zose nta nimwe nitabye ariko nyine biri mu bintu byamvunye cyane ariko nanone ndabyakira urabyakira ari umuntu n'ubundi umukunzi wacu ukunda Sandmate cyane ndetse n'abandi batandukanye bifuje kugira ikibazo bambwira ngo ndivuze koko baza barashaka kugira ngo udusangize ubu twinjize muri mu buzima bwa aho wari uri muri gereza wabaguteye gute muri rusange kuva ku munsi wa mbere ugeramo ni abantu bakwakiriye gute ugera muri gereza niki cyagutunguye ukigeramo bwa mbere wabaga uteye gute muri rusange nagezemo bwije cyane yego hari sangaye ntago nabivuga ariko nagezemo bwije nagezemo bwije ku buryo nyine ntago abantu babashije kumbona neza babashije kumbona wabashije kumbona niwo bita Pasi yego Pasi naririmbye no mu ndirimbo turaza kubigeraho yego niwe wanyakiriye ajya anyereka aho ndyama aranyinjiza anyereka ahantu ndyama hatandukanye wenda n'ahandi hari hakomeye cyane nari ndi kubona ndaryama nahise nsinzira ako kanya nahise nsinzira mu buryo bwose bushoboka nashatse ibitotsi ndasinzira nyinjiramo wabashije umuntu wabashije kumbona yarambwiye ngo dore ifarasi nshyashya irinje
ntago nabashije kumenya nyine bwo numvishije ko yamenye ko ari ngiyewe waririmbye Faraza ariko naje gusanga nyine umuntu wese winjiraga maho ngaho cyangwa umuntu wese warufungiye maho yitwaga Faraza so noneho nza kumenya mu gitondo ko iyo Farasi yitirirwa umuntu wese winjiye maho cyangwa umuntu ufungiye maho ariko byaturutse ku ndirimbo yanjye ariko ntago bari bamenye ko ari ngiye winjiye mu so mu gitondo rero bambonye aravuga ati dore ya Farashi ya nyayo noneho yaje so ako niko kantu numva nyine numvishije nkinjira niba yibuka neza wasanze abantu bangahe ni benshi cyane ugeranyije bari nka bangahe ntago nabavuga ntago benshi cyane izo ni benshi cyane yego noneho turashaka kugira ngo udusangize umunsi wa Davis muri gereza wari uteye gute kuva mu gitondo kugeza n'ubundi wongeye usubiye ugiye kuryama umunsi wabaga nyine twarazindukaga twarazindukaga cyane icyo gihe nyine ubwo twabaga tuhamaze kuba maso nubwo wabaga uryamye ariko wabaga uri maso ntabwo wabaga ugifite ifitatse gusa rero ibyo icyo gihe cyose nabaga ndi maso twabaga turyamye ducecetsemo aho ngaho noneho nka saa moya saa mbiri tugatangira ibiganiro bishyashya tukaganira cyane byagera igihe cya breakfast tukayifata tukongera tukagaruka kugira ngo amasaha y'icumi twabaga dufite story nyinshi abantu buri wese yabaga abantu bose babaga gusanzemo aho ngaho babaga bafite story nyinshi zitandukanye abarimo ingeri zose z'abantu bose hari uzisangamo buri muntu wese rero abakubwira story ye ibintu bye yanyuzemo akiri umusore cyane cyane abantu njye nararagamo bari abantu bakuru cyane ikindi bafite umutima muzima batandukanye n'abandi nabonaga bari abantu b'abapapa bakuru bafite imyaka 47 50 60 nibo natwabanaga bakambwira story nyinshi zabo ubuzima bwabo byarangira rero tugakina amakarita amakarita yarangira tugasohoka tukarya tukamara kurya tukagarukamo tukongera tukaganira nta kindi kintu cyo gukora cyabaga gihari amasaha nijoro tukarya nijoro habaga akantu ka morale akantu ka morale rero kabaga karimo abantu babishinzwe bitwaga za radiyo ushinzwe entertainment mo hari bitwaga radiyo hakabamo n'insengero ebyiri habagamo Islam n'abarokore Islam yasengaga bari bari mu gisibo tukumva bakatubwirizamo hariya nyuma hagakurikira abarokore nabo bakatubwiriza nyuma yaho ubwo nibwo rero radiyo zazaga zikatwa entertaining nyuma yaho tukarya tukarya